isi dutuye. Nawe ushobora kuba urimo aba bantu bibaza ibi bibazo, ese wabonye ibisubizo, ese uracyashidikanya. Icyo usabwa gusa ni ukudutiza umwanya wawe ndetse ukadukurikira ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, harimo na YouTube channel yacu twise Rwagakoco Live TV. Njyewe mwumva ndi kuguma ndabakunda cyane. Abashakashatsi mu bijyanye n'ubumenyi bw'isi ndetse n'abashakashatsi mu bijyanye n'ubumenyi bw'ikirere bagaragaje ko isi dutuye imaze imyaka irenga biliyoni enye na miliyoni 54. Kubyumvisha amatwi yawe ndetse n'ubwonko ntibyoroshye, gusa niko bimeze. Isi dutuye imyaka irenga za biliyoni irashize, abantu barapfa abandi bakavuka, ariko umubare w'abenshi bizera ku isi dutuye izagira iherezo, abandi bakavuga ku iherezo ry'umuntu ari igihe yapfuye akava mu mubiri. Ese nawe ni kubyizera? Ese ni kubibona? Isi dutuye. Abanyasiyansi mu bushakashatsi butandukanye bwagiye bukorwa n'abahanga batandukanye bugaragaza iherezo ry'ibintu mu buryo bw'amarenga, harimo intambara, ibyorezo, inzara, imitingito ndetse n'ibindi bintu bidasanzwe birimo kugwirwa n'ibibuye binini biri mu isanzure. Isi dutuye. Gusa ku ruhande rw'iyobokamana mu itangiriro igice cya mbere umurongo wa mbere, mu bitabo bitanu bivugwa ku byanditswe n'umukozi w'Imana Moses, ari nawe wakuye ubwoko bw'Imana muri Egiputa mu gihugu giherereye mu majyaruguru y'Afurika. Isi dutuye. Muri icyo gitabo cy'itangiriro handitswemo ngo mbere na mbere Imana yaremye isi n'ijuru, gusa ntago bagaragaza igihe byaremewe, ari naho abahanga mu by'ubushakashatsi bahereye bifashisha ikoranabuhanga mu byo gupima igihe ibintu byaba bimaze, ariho bahereye bamenya igihe isi dutuye yabimaze. Isi dutuye igizwe n'urusobe rw'ibinyabuzima birenga amabiliyoni bitandukanye, gusa igitangaje ni ukuntu byose byuzuzanya bigatanga ishusho nziza y'isi. Amoko y'abantu menshi, indimi zirenga amamiliyoni zivugwa n'abantu batandukanye bigaragaza uburyo isi dutuye. Ibyo byose biriho ku buryo bw'ubuhanga ndetse butangaje. Isi dutuye. Njyewe mwumvaga ndi kagoma ndabakunda cyane.